Ibihembo ni iki? Uzahembwa nzahigira. Utabifitemo inyungu wabikora. Ibyo mfa n'abakecuru bina. Abakecuru b'inaha uzakuramo menshi, ndako gahita gaza, ariko igihe cyo kazazira ese yenda kazaza ndakiriho uzagambaho? Ntabwo ari ngo azazana utakiriho. Ese uzagambaho? Ndetse iyo umuntu ahinze ako kanya ahita asarura. Ariko iyo asaruye rero ahereza abaturage abandi aho ni ugushaka ubwo umunsi uri guhingiraho, ariko rero imbamba iyo wajyanye turayisanga. Ngo agiye kurongora akantu. Nkatahura tugasangira n'umusaza. Umusaza w'umuhanga. Ari databuka. Wasanga umusore bukwe. Ndakenyera, sinari ndi mutoya. Ntabwo wari urakenyera. Ehe, basabaga n'inda. Wari ucyambaye ubusa, reka ubusa bukoze ubwambure bwawe. Abagukenyeye ukakenyera ngo tsenda kanyori nuko. Rwose wowe ngubu ko kera habaga ibintu by'ubukwe zawe urari basohoke, kandi tukaba twavuze ko kera bari ikizungereza umusohoko, ntabwo washoboraga kuzana ibyo bintu, ugasanga arakwifuza umaze kugera nko mu rugo rw'umusore we. Reka none se abantu bose barahujije? Harimo aba yabikoreragaho, hariho n'abatabikoreragaho. Ariko icyo gihe byabaga urabizi nawe. Ariko uwo yabaga abikoreyeho nawe yabonaga ibintu byinshi. Byo gukazanura, reka. Cyane. Hari abibise. Uzahembwa nzahembwa. Ntuzi nzahembwa nande kandi uri kubona ndi kubyikorera? Mbese uri kubyikorera, uri kubyikorera noneho utabifitemo inyungu wogira utabifitemo inyungu wabikora. Ibyo mfa n'abakecuru bina. Abakecuru b'inaha. Ubu nzakuramo angahe ku buryo wasaba amafaranga? Uzakuramo menshi, buriya nawe warabyigiye, urabisohokera, urabitsindira, none rero buriya nawe unabifitemo inyungu. Amafaranga ntabwo ahita aza. Ndako gahita gaza, ariko igihe cyo kazazira ese yenda kazaza ndakiriho uzagambaho? Ntabwo ari ngo azazana utakiriho. Ese uzagambaho? Ndetse iyo umuntu ahinze ako kanya ahita asarura. Ariko iyo asaruye rero ahereza abaturage. None se wansaba ku munsi ndi kugiriraho? Umunsi uri guhingiraho abandi aho ni ugushaka ubwo umunsi uri guhingiraho, ariko rero imbamba iyo wajyanye turayisangiraga ese wajya Impamvu yo twayisangiye. Impamba. Nanjye reka niyo mpamvu ntatinze, ariko kuvuga ngo nta nubwo mba nzi ngo nzakuramo angana iki, mba ndi kuvuga nti wenda nyine bizaterwa. Ese ko numvaga ngo wavugiraga kuri Radiyo Rubavu, ibintu ibyo wavugiragamo? Genda kumera nk'ibi, kimwe cyari kimeze nk'iki ngiki, nuko mbese ni nk'ibi ngibi, ariko iki ngiki ntabwo cyabaga gihari, cyo kwari ukuvuga gusa, kandi nk'uko urabona ko cyo ari icy'amashusho. Kino ngaho kino ni icy'amashusho. None buriya nagezemo. Urimo. Ye. Urimo. Buriya ndimo ngaho, ese buriya urabivanamo ndebe nirebe nibone? Ndabikwereka. Ngaho. None se kugira ngo bagukwe amafaranga, kandi icyo gihe ibyo gukwa amafaranga bitari byakaba byinshi cyane, byatewe n'iki? Byaterwaga n'umukobwa witonze bakamusaba. None se baguhaye amafaranga kubera ko uba witonze? Oya. Ubonaho bashimaga umukobwa, kandi twasabwaga na ba databukwe bagushyingira utazi n'umusore wo bagushyingira uwo ari we. Ni ukuvuga ngo bagushyingira utazi n'umusore bagushyingira uwo ari we. Ubwo nk'iyo usanga wenda ufite nk'inenge cyangwa ibihugu utakwishimira, wowe kubigenza ute? Njye nk'igende haba hari amasezerano, se haba hari amasezerano, wasanga ameze ukundi, ibyo biba ukanabyihanganira. Ukabyihanganira. Ubwo se usanze ari nk'ingeso cyangwa se akantu udashobora kwihanganira? Gusubiza mu babyeyi, noneho byagera aho byananirana bikaba byovamo ubutane mu gatanu. Mbese abakobwa muri icyo gihe wenda bangana nawe nabo bakubaha amafaranga, kuba bari baguze nyine zari zihari, nk'umuntu utabaga afite amafaranga we yakwaga iki? Hariho n'uwo bakwaga ihene. Hari uzi wakoze ihene? Benshi. Nk'uwo wibuka wenda muturanye, nk'uwo hafi, nk'uko hakurya mu Karaba cyangwa hari hafi, yakowe nk'ihene zingahe? Amasenge yakowe ihene, ariko kiriho yaguye mu buhungiro. Nyogosenge yakoze zingahe? 12. 12 kubanza yari ikizungerezi. Si ihene ndiyaguraga 70. Ibiceri 70. Ubwo ihene 12? Ubona bagiraga bavanaga iya sekuru n'iya nyirarume n'iya musaza we, nuko bakabona bakavanamo ingwano rero zo gukwa. Ariko ubanza yuko amafaranga ari mwe byatangiriye, ubanza niba so atari umukuru. Aho byatangiriye. Ariko niba so cyangwa sobukwe yari umukire cyane. Ari umuherwa, yarakoze n'iduka kwa Shuni. Reka, yitwaga nde? Yitwa Bihuga. Bihuga? Yari sobukwe? Mm. Warushatse mu bakire. Buriya se uko abo bo kwa Bihuga baragukunze, buriya na so ubanza yari umukire cyangwa se akaba wowe ukaba wari ikizungerezi gikomeye. Naze no ko nshaje hariye na kera ndabizi si. Oya, wabimenya ndetse we ntiwirebaga. Naze nirebaga ngo ubu uri kwireba. Ndiyizi, ariko sinireba se mu kirori. Uri mu kirori nyine uri kwireba, none si niba uri kwireba mu kirori uko usa niko usa nyine. Oya, ariko wari umukobwa wambwiye mutoya nyine w'ina ngo ujye ureba wa mukecuru dikora kuvuga rya zina ryawe nyine, ngo wari ikizungere ukiri muto, niko yambwiye. Oya, yarakubesheje. Oya, nta kuntu bari kumushakira ihene, kuko bitatu muri icyo gihe bivuga ko waba akantu nyine wari wihariye. Nta kantu ko nanihariye, ubwo umuco nibwo gwari gugezweho. Oya, ibyo ari byose kuba warasabye nabo mu bakungu, kuba warasabye mu bakungu biragaragaza ko nyine hari ibanga ryari riri iwanyu cyangwa kuri wowe. Ubona bagendagaho nose ngubu ugiye kurambagiza wapfa kuwegura, hari uko ugenda uri kureba. Niba murabona ntibapfuye kwegura nyine, baba baje barakureba. Bararambagizaga nyine. Ibyo kuvuga ngo umusoro ko washakiraga umusore se, ni ukuvuga ngo umusoro ko akaba ari wowe wakuramburiye cyangwa se wakubonye wowe, yari asanzwe akuzi, yari asanzwe azi so, cyangwa yarakubonye mu nzira wundi uri kugenda kubona imico myiza? Yazaga yaje aho iwacu aje gushaka ihene yo kugura, ageze aho anzangayo ndi mutoya cyane, nuko ageze aha aragenda, tuhamaze iminsi tubone baratuye, baravuga ngo baje gusaba ngo umukobwa wo kwa runaka. Nose uriya mwana nto bagiye gusaba ngo nose asabwe nande? Uriya mugabo waje ni wo mugabo we. Nuko bakajya bajya baramubona bakavuga ngo dore umugabo wawe araje, abandi bakobwa ngajya kumwihisha. Nkajya Uwo kandi yari sobukwe? Yari databukwe. Ubwo hamaze iminsi bamaze gutura nka kabiri, mabukwe araza n'uwo musore, bahageze baravuga ngo buriya ngo ni umuhungu ngo wa mugabo wawe, njya kumwihisha ngatambonaho. Nuko baraganira, bamaze kuganira n'iwacu barataha. Nuko ubwo bageze igihe cyo gukwa baraza barakwa, bageze igihe cyo gushyingira baraza barashyingira. Nuko umusore namubonye mu ndaro. Reka, nubwo umuntu wari ubizi ngo yagize unamubonye n'umunsi n'umwe. No mu nzira no kugenda naba ndi kugenda mu nzira namubona ngiriya hirya, ubwo hasigaye ngiruka ngacaho. Reka, uri gutinya iki? Kugira ngo tutarebana gusa. Kurebana asigaye kugutwara iki? Icyo gihe niwe mukindo gwari guriho. Nuko ye. Unasabwaga ugasabwa n'ababyeyi. Hanyuma se nk'ubwo ngubwo wenda mu rugero ko sobukwe cyangwa papa w'umugabo wawe yakubonye gutyo gusa gusanze iwanyu, nk'ubu ngubu uyu uri kasha uri ingare atarakumenye neza, ubwo yabanje kukwigaho cyangwa yarabajije wenda no mu baturanyi? Haba hariho umuranga. Umuranga wese ubwo wari umuzi cyangwa waramumenye? Umuranga uramumenyaga, ariko uwo muranga akaza akajya arahaza kumva uko umeze no kugenzura aho ngaho, noneho ubwo akagenda akabijyanayo, noneho ubwo sobukwe nawe akabona akaza. Hanyuma uwo wabuze ngo wari mutoya ngo kubaza ngo agiye kurongora akantu. Yazaga nkatahura tugasangira n'umusaza. Umusaza wawe w'umuhanga? Databukwe. Wasangaga umusore bukwe? Ndakenyera, sinari ndi mutoya. Ntabwo wari urakenyera? Ehe, basabaga ninda. Wari ucyambaye ubusa? Reka, ubusa bukoze ubwambure bwawe. Ababukenyeye ukakenyera ngo tsenda kanyori, nuko. Wese ubwo ngubwo ko kera habaga ibintu byo gukazahura ari basohoke, kandi tukaba twavuze ko kera bari ikizungereza umusohoko, ntabwo washoboraga kuzana ibyo bintu ugasanga arakwifuza umaze kugera nko mu rugo rw'umusore we. Kereka nose abantu bose barahujije, harimo aba yabikoreragaho, hariho n'abatabikoreragaho. Ariko icyo gihe byabaga urabizi nawe. Ariko uwo yabaga abikoreyeho nawe yabonaga ibintu byinshi. Byo gukazahura? Reka. Cyane. Hari abizi se byabayeho? Cyangwa wenda wumvise? Ntabwo numvaga da. Bamuhaga ibintu byinshi. Uwo mukobwa, uwo None se mugeni. Ibyo gukozanwa byabagaho mbere y'uko abana n'umusore cyangwa ni nyuma? Ni nyuma. No si ibyo bintu bibaga mbere cyangwa ni nyuma? Ibindi yarabimuhaga, yabyara ngo amutuye icyari, nawe akabimuheramo. Ubwo akamutura nk'icyari cy'iki? Cy'inzoga. Inzoga yonyine se akaba ariyo ikora uruhingo, cyangwa wenda yazanaga n'ihene cyangwa inka cyangwa amafaranga menshi? Ndanga zari ziriho icyo gihe, inga zuhutse buno. Wagiraga inga yabaga ari 1%. Hanyuma se ko wari uvuze ngo wari mutoya, wari ufite imyaka ingahe? Andi mutoya, amenya nari mfite nk'imyaka 12, kandi uw'imyaka 12 ntabwo yararakenyera, n'uwa watangira gukenyera abaga afite 15. Mwagendaga gutya gusa bibi? Hakenyera bundi bwa burebure. Nuko. Barafite barindwi. Bari Barafite. Abagore barindwi. Ubukwe kubera ko yari umukire, abatungiye hese? Nyine Batungiye ayubaka umusozi, batangira ngiriya pfa gusa. Hehe ubwo umusozi we? Umusore. Umusozi. Kabujenje. Kabujenje. Hehe? Akagari ka Kabujenje. Aka kabegeti nakandi. Ese ko sabukwe yari umukire, nkaba ntabona abantu bamukomotseho b'abakire, byagenze bite? Bishwe n'ikindi? Ntabwo ari abacengezi? Bishwe n'uburwayi, bamwe bicwa n'amarozi, abandi bicwa n'abacengezi. Abandi bajya mu buhungiro. Abandi bayogwa mu buhungiro. Abagore barindwi ni benshi pe. N'abana rero nuko bari Ako si bangana. Ubwo tuvugishe ukuri, wenda yavuga ntitwanayamara, ariko abagore barindwi nka sobukwe wawe ubonaga umugongo wo ku Ubonaga umugongo wo kugira, si ubwo no gusaba aho yabonaga aho umukobwa ari ba bagore ko nibo bajyaga kumusabira. Reka da! Ba bagore ba mbere bagatura inzoga, bakamuturira inzoga, bakamusabira, bakamushyingira. Abagore babese? Ariko ubu ntibyashoboka. Buno ubwo bomwica. None se guharikwa cyangwa ishyari ry'abagore kera ntabwo ryabagaho? Oya, ndaho byari bihari. Yahishaga inzoga, akabashyira hamwe, bagasangirira hamwe. Yaba ari nk'itungo yaribaga, akaribaga, akabagabira, akanayivanamo imihango irindwi. Umuntu akajyana umuhango guri umuntu umuhango we. Ntihaba ibintu by'amashyari cyangwa no kurogana? Oya. Bijya mbona mu Ibyo kurogana bije buno. Ibyo kurabana bije. Bije buno. Nzaza rero tubiganireho neza.